Se papa, rwose wowe uzajya ubyuka wiyumvira imiziki, ntubyuke ngo ujye mu kazi, ujye gukora mbone icyo ndya. Uzi ko nzajya njya ku ishuri n'iyi nzara ingana gutya? You think say you dey wise? You are a mumu man. Salamu alaikum wa alaikum Allo, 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 allo! Ese papa we, ntabwo uri kunyumva igihe nasakurije? Wakwibye kutera mu matwi tukavugana. Gabanya amagambo sha, nakumvise. None se uri kugira ngo nkore iki kandi nta kazi nabonye? Ariko se pa, nyine waba utagiye kugashaka ugatekereza ko karakwizanira? Wowe wirirwa mu miziki, akazi kazaza kakwitureho ngo pa, ngo ngaho nkora, cyangwa waba ukwiye kujya kugashaka? Ariko se sha, niho ntegeka ibyo nkora? Wagiye kwiga ibindi ukabireka. Ubundi iyo utashye nturya, hari ikibazo ufite? None se pa, utaretse kwirirwa ubeshya, buriya mperutse kurya ku wa kangahe? Si ku wa mbere nijoro? None reba bigeze ku wa gatatu mu gitondo, nta kindi kintu ndashyira mu nda. None se kuba ejo utarariye ku wa kabiri nibyo biri gutuma uca igikuba bingana bitya? Genda, nutaha saa sita uraza kubihasanga. Pa, rwose njye ntabwo mbyizeye, kubera ko ushobora kubimbwira gutyo, ubundi nataha saa sita nimbihasange, ahubwo nkataha uri kunkubita, uri no kunyurira. None se muhungu wanjye, uri kumva wifuza iki muri make? Rimwe, kabiri, gatatu, kane, wirirwa mu miziki, utajya mu kazi ngo ukore, nawe uje ukazana uturyo tungana urwara. Shaka ko njya mpaguruka hano ngiye ku ishuri, nawe ugahaguruka hano ngaho ugiye mu kazi. Ok, birumvikana cyane. Ndi kumva ufite amategeko nk'aho ari wo mugabo hano mu rugo. Ntangirika nk'umwanzuro wanjye, nanjye ndagira ngo mumenyeshe ko kuva uyu munsi ugiye kujya wihahira, uteke mu nkono yawe, kandi n'ahantu ugiye kujya uba mu nzu yanjye ugiye kujya uhishyura kugira ubone imvu n'ababyeyi duhura nazo, wamushenze we. Turashize none. Uvuze ngo iki? Mana yanjye! Umva sha, winesha umutwe. Ibyo navuze ni ibyo, kandi ntabwo ushaka gusubiramo. Guhera uyu munsi genda ushake amafaranga, ibintu byose uzajya ubyikorera. You think say you dey wise? You are a mumu man. Mana yanjye, akimbwa karashobotse. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibiha power, ibiha imbaraga.